Mu bantu azi, kandi yari umuntu wubashywe. Ibyo ni byo bita gucishwa bugufi kugeza mu mukungugu. Imana y'urukundo hagati y'isi y'abagome. Ariko bamaze kumuzamura, noneho ahagaze ahantu bose abitegeye, yambaye ikamba ry'amahwa mu mutwe, ibiganza biteyemo imisumari, umubiri wose bawukubise urimo uravirirana, ibirenge birimo imisumari, ntashobora no guhumeka neza. Arabitegereza, arabareba. Njya mbibabwira hano kenshi, iyaba ari jyewe Rutayisire mwene Karasira babambye kuri uriya musaraba, amagambo mba naravuze atandukanye n'ayasohotse mu kanwa ka Yesu. Arabitegereza izo ndashima, arabitegereza abantu bari barwaye abakiza indwara, arabitegereza abantu bari bapfushije abazurira abana, arabitegereza abantu bari bahumye abahumura amaso, amaso barayamukanurira, imbaraga bazikoresha bamubamba. Arangira avuga ngo: "Data, ubabarire ko batazi ibyo bakora." Iyo ni Imana y'urukundo hagati y'isi y'abagome. Rero iriya mpumuro nziza batubwira tugomba kujyana ni iyo ngiyo. Arakubwira ngo itegereze Yesu ku musaraba, nurangiza use nawe. Wenda wicaye mo hano, ariko ndagukunda cyane. Aho uherukira hano rwose waduhaye ubuhamya, nabwo nta nete ntazahora ari aneti, niyo yanyoye amarura araza akabitubwira, niyo abakozi bamumeneye itasi akarakara ntatinya kubivuga. Urumva niba urakara bamennye itase, buriya byagenda bite bakumanitse hariya? Buriya urugero Yesu yaduhaye rurakomeye. Kubona umuntu, umwigisha wacu, umwami wacu, bamutwara ku karubanda, umuntu wari uzwi n'abantu bose, bakamwambika ubusa, bakamutegesha amaboko, yarangiza akabareba ngo: "Ibyo mwakora byose ntimuri bumpindure, ndaguma muri identité yanjye, ndi Imana y'urukundo, nzaba Imana y'urukundo haramutse imvura, nzaba Imana y'urukundo haramutse umurindi, nzaba Imana y'urukundo haramutse izuba, nzaba Imana y'urukundo murimo kumpimbaza, nzaba Imana y'urukundo mwanyanze, nzaba Imana y'urukundo mwamanitse." Aravuga ngo: "Data, ubabarire ko batazi ibyo bakora." Haleluya! Iyi mpumuro nziza ya Kirisito ni uko nguko iza, ni uko nguko iza. Kuko twebwe iyo umuntu agututse urabirwara. Mu gitondo umuntu yabyutse anshiraho amateka menshi, naje nanjye murwaye ngo Imana izagucira urubanza. Maze reka buriya natwe tugira n'ibyago, ngo Imana izagucira urubanza ngo ku munsi w'amateka. Nanjye musubiza nk'uko yanyandikiye, ndamubwira ni ku munsi w'amateka umugisha mfite ni uko izancira urubanza inzi. Umuntu agusaba amafaranga utayamuha akaguciraho iteka, kandi wamusobanurira ukamubwira uti: "Ariko ntayo mfite." Ngo: "Ariko ngo wari wambwiye ngo uzayamuha," ukagira ngo n'umwenda wamugiyemo. Kandi igihe wibikoze gutyo uba wihemukiye. Ntabwo nsa na Yesu. Iyo ubigenjeje gutyo ndabwira nti: "Sawa, ikomereze, ndagusobanuriye nkubwira impamvu ubu bidashoboka." Ngo no mu kwa 12 ntibyashobokaga. Ntabwo se mu kwa 12 icyatumye bidashoboka nicyo n'uno munsi? Wese buri mu kwezi kw'abanyeshuri, mfite abanyeshuri ndihirira. Mu kwezi kwa kane abanyeshuri bagiye gufungura, same story, ngo noneho bigira urubanza rurerure. Nahoze mbitekereza nicaye hariya, ndavuga ko buriya yaba ari Yesu yari kubigenza ati? Kuko twebwe iyo umuntu akubwiye nabi, ikikuzamo cya mbere, niyo umushubije neza umwicaho. Iyo umuntu arakubwira ngo ku munsi w'amateka nzakubonaho gucira urubanza, ntumugisha mfite nuko atari wowe uzaruca. Finished. Kandi Imana nijya guca urubanza ntizakenera abashinjacyaha n'abavoka, izabikora yonyine. Ariko iyi si murimo, iyi si iragoye. Ariko iyo batubwira ngo kujyana impumuro nziza, ni muri iyo si igoye tugomba kujya. Muri iyo si igoye niyo tugomba gukoreramo, mu isi y'abatakumva, mu isi y'abasobanurira bakanga kubyemera, mu isi y'abambuzi bakuguza ntibazakwishyure, mu isi y'abanyabinyoma n'abesikoro. Mu isi y'abagome, iyo si niyo tugomba kujyanamo impumuro nziza, kandi Yesu yatweretse uko bikorwa hariya ku musaraba. Haleluya! Hariya ku musaraba niho byose bisobanukira, ukitegereza Yesu. Kandi Bibiliya tubwira ngo iyo tumwitegereje cyane, nutumbira Yesu, bose bazamenya, bose bazamenya kubana, bareka ubugome, reka ubugome, bitabe Yesu. Buriya kugenda duhindurwa tugasa na Yesu, niyo abantu batahinduka, njyewe nshobora kukubwira neza. Kenshi igihe nkunda no kwisobanura. Hari umuntu umwe wambwira: "Kuki wisobanura?" Ndamubwira: "Ntoya, burya iyo uhakaniye umuntu ikintu ukamusobanurira, uba uzi neza ko ibyo wamubwiye ari ukuri." Mfite uburenganzira bwo kutisobanura, ariko mfite n'ubwo kwisobanura ugasa na Yesu. Hanyuma wamara kwisobanura, umuntu akanga kubyemera, ukavuga uti: "Sawa, ikintu ko nagusobanuriye, niba utabyemeye ni akazi kawe." Akagutuka ukamwihorera. Mfashe telefone nkabasomera ibyo uwo muntu yanyandikiye, message ndende zuzuyemo, ukicara ukavuga: "Mva Mwami Yesu, uyu muntu nari ngiye kumusubiza, ariko reka nceceke." Nawe yamaze gusenga araceceka. Burya numara gusenga ujye uceceka, numara gusobanurira umuntu ujye uceceka. Uretse ko burya iyo ucecetse hari igihe uwo nguwo bimutera umujinya urenzeho. Kera njya mbibabwira, kera aho nakoraga nari mfite umubikira twakoranaga, yajyaga arakara bikamucika. Noneho umunsi umwe ararakara rwose, aza fuminga pe, umwotsi utumuka mu mazuru. Araza arahagarara arambwira, nari préfet des études, nari mwungirije, nifata gutya nka padiri. Aravuga, imvura iranyagira pe, kandi imbere y'abanyeshuri imvura iranyagira. Yarangije namwe masere: "Reka tujye gukora ibyo tugomba gukora, ibyo wambwiye nabyumvise." Ngo: "Ariko ngo nimutekereze vraiment, ngo umuntu arahagarara ngo ukamubwira." Nawe: "Reka tuve mu bana." Tugeze hirya nawe nze: "Uriyo musubiza, urabona ibyo twari kuba dukoze? Wowe uri umuyobozi, ndakungirije, dutonganira imbere y'abana?" Burya umuntu navuga ukamubwira ukabona akomeje, wowe ujya uceceka, kuko Yesu yamaze gusenga araceceka, yambara agapfukamunwa. Iyaba ari jyewe bamanitse we, mba narabavumye, nkabwira Imana: "Ubarebe ibi uzabibiture." Ariko ndiho nyuma y'uko yagiye ku musaraba, nkamubona abambye ku musaraba. Ubu nanjye umbambye nzi uko nabigenza. Muri jenoside, ku itariki ya 7, Interahamwe zahagaze imbere y'iwanjye zitangira gukora debate. Batari ko aha hantu rero, tereka tubanze duteremo grenade basohoke. Abandi batari ko mureke tumene iki cyugi twinjire. Icyanjemo cya mbere haje kamere. Burya kamere nibanza gusohoka, iyo utayifashe irya abantu. Muzarebe iteka ryose iyo bagutunze urutoki, ikiza bwa mbere ntabwo ari umwuka, ni kamere. Kamere birasohotse iti: "Ca mu gikoni ufate umuhoro, ukore calcul, unyuremo hari utememo nka batatu bakwica, ariko nawe wagaragaje ko uri umugabo." Igihe ntarashyira mu bikorwa ibyo natekerezaga, numva ijwi riturutse mu ijuru ngo: "He," ngo: "Nuko rero genda ufate umuhoro utememo batatu, nurangiza upfe, uraza imbere yanjye ufite amaraso ku ntoki, umbwire ko uvuye he." Gutyo ndicara mbwira Imana: "Va rero Mana, ibi bintu waduhaye birakomeye, ariko wampereho umugisha, unyemerere aho gupfa nk'umugabo mpfe nka Yesu. Nibaza ndabasabira umugisha, ndabasaba, ndasohoka mbasanganire nshyize amaboko hejuru ngo babone ko nta ntwaro mfite, babwire nti: 'Murashaka iki?' Obvious icyo bari kubashaka. None ni mu umwanya mbanze mbasabire umugisha, nimurangiza mu nyice. Ariko siko byagenze. Iyo biba byaragenze bityo, simba ndi hano. Ngo namaze gusenga gusa, ngumye hamwe, numva imbunda iravuze. Harakabaho bariya abana b'Inkotanyi, Imana izabaho umugisha. Abana babiri bashinze imbunda, ya bande yose irisesa, ariko bamwe amasasu yarabafashe. Ubu ejo bundi nitugera mu cyumweru cyabyo, uzumva bamwe bavuga ngo: "Ariko natwe twapfushije abantu." Hari abapfuye. None se ubwo wapfuye uwo munsi, uwo isasu ryafashe ntiryamufashe? Ariko wagombye kwibaza ngo: "Ariko yapfuye, yapfiriye hehe?" Nk'ubwo wapfuye uwo munsi, reka mbabwire ikintu kimwe, ibyo sinjya ntinya no kubivuga. Uwapfuye uwo munsi, umwana we yaravuze ngo: "Inkotanyi zishe papa." Nanjye ndavuga ngo zankijije umwicanyi. Twembi turabireba mu buryo butandukanye. Bagombaga gukora umurimo wabo, n'abandi bari bafite ibyabo bari barimo. Icyo nendaga kubabwira si icyo ngicyo, nabibwiriraga kamere. Babaragiye, nsigara nicaye, ndavuga: "Numva rero Mana, iri somo ndaryize, ndaryize kandi ndarifashe. Ninzahagarara imbere y'umusaraba uwo ari wo wose, nzajya mbanza ntumbire Yesu. Nindangiza mvuge ngo: 'Ari Yesu uri hano, yabikora ati?' Nindangiza nitware nkawe." Nimushaka kuzana impumuro nziza mu isi y'umunuko, nushaka kuzana impumuro nziza mu isi y'umujinya, nushaka kuzana impumuro nziza mu isi y'abagome, nushaka kuzana impumuro nziza mu isi y'abambuzi, nushaka kuzana impumuro nziza mu isi y'abagambanyi, ujye utumbira ku musaraba, uzakurayo imbaraga. Kuko uriya wagiye ku musaraba, Bibiliya iratubwira ngo ibyo afite muri we, nkunda ukuntu Yohana yabyanditse, ngo ibyo afite muri we nibyo yaduhayeho. Uriya mutima wari muri Kirisito Yesu niwo aduhaho, tukajyana impumuro nziza tuyikuye ku musaraba. Haleluya! Ngewe nahigiye byinshi. Reka wenda mbaho ubwo buhamya, kuko mu cyumweru cyo kwibuka nabwo wenda simbizi, njye nzaba ndi no mu rugendo, wenda sinzaboneka hano mu bazigisha. Ariko reka mbabwire, ririya sengesho rya Yesu ku musaraba niryo ryahinduye ubuzima bwanjye: "Data, ubababarire kuko batazi ibyo bakora." Njyewe nakuranye umujinya uvanze n'urwango. Mfite imyaka 5 bishe data, mfite 15 batwirukanye mu ishuri, mfite 25 ubwo bari banyirukanye mu kazi, nkizwa nyuma yaho. Ariko umunsi umwe ndimo gusoma iyi nkuru, ndawe ntumva Yesu, ntabwo bishoboka, ntabwo umuntu yakubamba ngo umusabire umugisha. Nsubiyeyo nkasanga koko yarabikoze. Umwuka aranshinja, arambwira ngo: "Erega murabona hano imbere ibintu byose by'imitako babikuyeho." Ngo umwenda ukingiriza ahera cyane ngo wari wasadutse, hanyuma bakabikuraho byose. Ariko ni umunsi wo kwibuka yuko kuri uyu munsi twizihiza yuko Umwami wacu yadupfiriye. Intego dufite y'uyu mwaka iravuga ngo ni ukujyana impumuro nziza ya Kirisito. Topic nayise "Impumuro nziza iva ku musaraba". Impumuro nziza. Ubundi buriya hari ikintu kimwe abantu batajya batekerezaho: ibintu byinshi bigaragaza impumuro nziza igihe utari ubitegereje. Iwanjye njya mbibabwira rimwe na rimwe, hari ahantu twari dutuye hariya i Remera. Tuza kuhatura, icyo giti ntabwo ari twe twagiteye, twarakihasanze. Ni agati muzabona ahantu henshi ku manywa, kagira indabyo z'igitare. Ku manywa ntacyo wumva, ariko nijoro impumuro yako yuzuraga urugo rwose, no muri karitsiye ukumva odeur nziza iva mu ndabyo z'ako gati. Akongera ngo abantu bamwe ako gati murakazi. Rero buriya hari ibintu bimwe bigaragara iyo ibintu bimeze nabi. Reka bari kumvuga, njya mbaha urundi rugero, ariko reka ne gutangira gutya. Nintangira gutya ndajya mu nkuru. Annette yavuze ngo hari abantu bakunda inkuru, nanjye ubwo ndaba ntangiye kubara inkuru. Reka tubanze dusome ijambo ry'Imana, kuko hari igihe umuntu atangira, burya rero iyo ushaje, iyo utangiriye mu nkuru uguma mu nkuru, ukongeraho n'izindi, ukongeraho n'izindi. Mujya mwumva abantu bigisha nabi, bakabara inkuru, akumva yabona murimo guseka akavuga ati: "Buriya baryohewe," akongeramo n'izindi. Oya, burya uba utangiye kwigisha nabi. Kandi yewe. No ku ishuri nigisha abigisha, reka ne kwigisha nabi kandi ndi umwarimu. Turasoma muri Luka igice cya 23, turahera ku murongo wa 33. Inyigisho iravuga ngo: "Impumuro nziza iva ku musaraba." Nuko bageze ahitwa i Nyabihanga, bamubambanaho n'abo bagome, umwe iburyo bwe n'undi ibumoso. Yesu aravuga ati: "Data, ubabarire kuko batazi icyo bakora." Bagabana imyenda ye barayifindira. Abantu barahagarara barareba. Abatware nabo baramukoba cyane bati: "Yakijije abandi, ngaho nawe niyikize niba ari we Kirisito watoranijwe n'Imana." Abasirikare nabo baramushinyagurira, bamwegereye bamuha inzoga isharira bati: "Niba uri umwami w'Abayuda, ikize." Hejuru ye hari urwandiko rwanditswe ngo: "Uyu ni umwami w'Abayuda." Umwe muri abo bagome babambwe aramutuka ati: "Si wowe Kirisito? Ngaho ikize natwe dukize." Ariko uwa kabiri amusubiza amucyaha ati: "No kubaha Imana ntuyubaha? Uri mu rubanza rumwe n'urwe. Twebweho duhowe ukuri, tukaba twituwe ibihwanye n'ibyo twakoze, ariko uyu nta kibi yakoze." Nuko abwira Yesu ati: "Mwami, uzanyibuke ubwo uzazira mu bwami bwawe." Aramusubiza ati: "Ndakubwira ukuri yuko uyu munsi turi bubane muri paradizo." Nuko isaha zibaye nk'6 haza ubwira kabiri mu gihugu cyose kugeza ku isaha ya 9. Izuba ntiryava, umwenda ukingiriza ahera cyane h'urusengero utabukamo kabiri. Yesu avuga ijwi rirenga ati: "Data, mu maboko yawe niho nshyize ubugingo bwanjye." Amaze kuvuga atyo umwuka urahera. Nuko umutware w'abasirikare abonye ibibaye ahimbaza Imana ati: "Ni ukuri uyu muntu yari umukiranutsi." Inteko z'abantu bari bateraniye aho kurebera babonye ibibaye basubirayo bikubita ku gituza. N'inshuti ze zose n'abagore bavanye Galilaya bari bahagaze kure babireba. Haleluya! Isaha y'umwijima, kubera yuko uwari umucyo w'isi yari amaze gupfa. Ariko nimwitegereza neza iyi nkuru, harimo ikintu bita contraste. Contraste, kera twiga ibintu byo kwandika no kuvuga, baratubwiraga ngo nushaka kugaragaza ko ikintu ari kibi ujye ukibangikanya n'icyiza, nushaka kugaragaza ko ikintu ari cyiza cyane ujye ukibangikanya n'ikibi, nushaka kugaragaza ko injangwe ari umukara ujye uyishyira ku ishuka y'igitare. Haleluya! Iyo ni contraste. Hano witegereje uko ibintu byari bimeze, ingingo ya mbere nayise "Imana y'urukundo mu isi y'abagome". Imana y'urukundo hagati y'isi y'abagome, kuko biriya turimo kuvuga, iriya ntego twafashe ngo kujyana impumuro nziza ya Kirisito, ngo kugendana impumuro nziza ya Kirisito, ugomba kwibuka ko iyo mpumuro nziza ya Kirisito uzayigendana mu isi y'abagome, uzayigendana mu isi y'abagambanyi, uzayigendana mu isi y'umujinya, uzayigendana mu isi y'abambuzi, uzayigendana mu isi y'abicanyi, uzayigendana mu isi y'umwijima. Haleluya! Ikintu cya mbere tubona hano, impamvu navuze ngo Imana y'urukundo mu isi y'abagome, baratubwira ngo nuko bageze ahitwa i Nyabihanga bamubambanaho n'abo bagome. Buriya ikibazo cya Yesu, ngira ngo mwumve neza, we nta cyaha na kimwe bari bamubonyeho, ariko bagiye kumubamba kugira ngo bamushinyagurire, kugira ngo bamuteshe agaciro, bamushyira ku musaraba wari wagenewe ibandi ryitwa Baraba. Muribuka Pilato abaza bariya batambyi bakuru n'abandi, yarababwiye ati: "Ariko ko mufite umuco mwiza w'uko muri iki gihe cya Pasika mbarekurira imfungwa, nimuhitemo: mbarekurire uyu nguyu witwa umwami w'Abayuda cyangwa mbarekurire Baraba?" Kandi hepfo bakatubwira ngo Baraba uwo nguwo yari afungiwe ko bishe abantu mu myigaragambyo yari yabaye. Ngira ngo bari amabandi, yari afite i gang. Abaroma bafata icyemezo cy'uko bagomba kumubamba we n'i gang ye kugira ngo bibere abandi icyitegererezo n'intangarugero. Ariko mwumve ubugome bw'abantu. Pilato arababwira ati: "Ariko ko njya mbarekurira imfungwa?" Kuko Pilato yari arimo gushakisha uburyo bwose yakoresha ngo arekure Yesu. Arabahendahenda, arababwira ati: "Njya mbarekurira imfungwa rimwe mu mwaka kuri Pasika, ni munyemerere." Kuko yaravuga ati: "Ibyo ari byo byose nimbahitishamo." Yarabanje aravuga ati: "Umva, aba bantu umujinya bafite, wenda nshobora kuwuturisha nimukubita akava amaraso bareba." Aravuga ati: "Ngiye kumukubita, niba hari n'ibyaha yabakoreye, namugenzuye nsanga nta cyaha na kimwe kimpesha uburenganzira bwo kumwica. Ndabanza mukubite, niba hari icyo yabahemukiyeho mumurebe ava amaraso." Bamushyira hariya, abasirikare bafata imikoba baramukubita, uruhu rushira ku mugongo. Arangije aravuga ati: "Ubu ntimurebe uko mugize, ntabwo muri bucururuke batoya. Ibi ngibi byo kumukubita ukamurekura, ejo azongera. Oya, twe turanezerwa ari uko apfuye." Pilato arababwira ati: "Ariko se mwa bantu mwe, reka basi mwongere mbahitishemo. Hano hari ibandi." Arumva ari ibintu umuntu atekereza. Iri bandi murabizi ryarabajujubije, ejo bundi ryishe abantu. Muhitemo: ndekure bandi cyangwa ndekure Yesu? Batoya, twebwe turashaka Baraba. None se uyu nguyu, uyu witwa umwami w'Abayuda, we mukoresha iki? Ati: "Mubambe, twebwe n'ibyo, mubambe." Umva, nushaka kumva isi y'abagome, hari ubwo umuntu akubwira ngo: "Urumva," ngo, "ngewe hari abantu nagiriye neza, ngo banyitura inabi," ngo: "Hari abantu nagiriye neza, ngo abe aribo bampemukira." Wicayemo hano urimo abo wagiriye neza bakwitura inabi. Mva, niba hari umuntu wagiriraga abantu neza, aba bantu bose bari bahagaze hano bareba Yesu, bamwe bari barariye imigati yayitubuye. Aba batambyi bakuru n'abanditsi, murabizi neza, Yayiro yari umukuru w'isinagogi, ubwo harimo n'abandi bavuga bati: "Ibyo byose, hari umu collègue wacu, umwana we yarapfuye aramuzura. Iyo babaga bashonje yabatuburiraga imigati, iyo abantu babaga bahumye yarabahumuraga, iyo umva yagendaga aho anyura hose agira neza." Ariko barangije, Pilato arabaza. Pilato we yari Umuroma. Ikigutangaza, nta nubwo Pilato yari azi Yesu. Bamumushyira, yaramuga ati: "Ntabwo ari we wa mugabo uherutse gukoresha rebellion?" Aravuga ati: "Reka da, cyangwa ibyo bya rebellion, ubwami bwanjye si ubwa hano. None barakurega iki?" Ati: "Simbizi." Ati: "Ko bavuga se kuri uwo mwami?" Ati: "Sindi uwa hano." Ati: "Ubwami bwanjye si ubwa hano, iyo ubwa hano mba nahamagaye ingabo zanjye zikaza zirwana." Aravuga ati: "Ariko indeed, ubundi umwami utagira ingabo abaho?" Aragenda aravuga ati: "Ibintu murimo kumbwira, uriya mugabo muramurenganya. Ni wenda mumubwire ko ari umusazi, ariko ujya kumbwira ko ari umwami, nta mwami utagira ingabo. Umwami utagira igihugu, umwami utagira ingabo, umwami utagira abagaragu ngo bamurwanire, uwo ni umwami? Uyu nguyu ntabwo bayatera Abaroma, njyewe ndamurekuye." Baturamurekura. Ndaje mbereke ububi bw'abantu. Abo yagiriye neza, iriya mbaga y'abantu bari baje bamushagaye icyumweru kibanza bavuga ngo: "Hozana uje mu izina ry'Uwiteka," barahindukira bavuga ngo ni abambwe. Nushaka kumenya uko abantu bahinduka, uzahagarare munsi y'umusaraba. Njya numva muri munsi y'umusaraba, munsi y'umusaraba wari wahatura. Iyo utuye munsi y'umusaraba, ikintu cya mbere uhasanga inteko y'abaneguranye, usanga inteko y'abasetsi, uhasanga inteko y'abagome, uhasanga inteko y'abagambanyi, uhasanga inteko y'abicanyi, uhasanga inteko y'abantu bahindagurika. Rero ngo ukabona umuntu ngo: "Jyewe Amen." Umuntu akaza ngo: "Isi yarankamuye," ngo isi. Utuye munsi y'umusaraba, munsi y'umusaraba rero haba isi ikamura, munsi y'umusaraba haba ubuhemu. Bugahera mu nshuti zawe. Reka ngende ntondora noneho nihute, ntaza kubakerereza. Ikintu cya mbere uzumva, nushaka kujyana impumuro nziza ya Kirisito, uzabanza uhagarare munsi y'umusaraba, ubone Umwami Yesu. Ba Petero bamwihakanye, Petero bagendanye, Petero yakirije nyirabukwe, Petero wagenze ku mazi, Petero bajyanye agahindurwa ukundi, Petero arahagarara aravuga ngo: "Uyu muntu simuzi," gatatu. Ibyo Yesu yari abitwaye ajya ku musaraba. Ku mugoroba ubanza Petero yari yamwihakanye. Inshuti zari zakwihakana, ukavuga ngo: "Uriya ntabwo tumuzi." Ariko abantu babaye mu Rwanda byo mushobora kubimenya. Buriya uru Rwanda ni igihugu cyo gutura munsi y'umusaraba. Turabyutse ku itariki ya 1 y'ukwezi kwa 10, Inkotanyi zitwaga Inyenzi icyo gihe zateye. Tariki ya 2 irahise, iya 3 irahise, itariki ya 4 barasa umujyi. Uyu mujyi barawurashe uhinduka umutuku. Ngewe rero ubwo mureba njye nsinzira nk'intungane. Ngiye mu buriri ku itariki ya 4, ndasinziriye byembye. Iyo maze gusenga rwose nshobora gusinzira. Ushobora kuza ukiba ibiri mu nzu byose, upfa kutankoraho. Iyo nkozeho nibwo nkanguka, kuko niyo mu buriri harimo imbaraga se inkoraho nkakanguka. Ariko uje ukirinda kunkoraho, mbese ikintu cyanjye kiba cyumva kiba gisigaye ni uruhu gusa, amatwi aba yafunze, finished. Bararashe. Noneho urumva nari umujene mariye, twari tumaze amezi 2 twimariye nyine. Noneho numva uba utaranamenyera ko hari umuntu ukuryamye iruhande, nkajya numva nababwiye ko ikiba cyumva muri jyewe ni uruhu. Numva ku birenge ibintu birimo bose mu buriri hajemo imbeba, ibintu birimo kunjomba. Nkangukira hejuru, arambwira ati: "Ariko aturumva ibyo bintu?" Ati: "Abajura baduteye, abajura." Ati: "Ntumva ko barimo gukerera grillage?" Ndeguka gakeya nyine nk'umuntu w'umugabo, mbangura amatwi. Urumva we yagiye mu madara arimiramiza ngo abajura batanamenya ko arimo. Negura umutwe, hanyuma kugira ngo mwereke ko ndi umugabo nyine, ndabyuka ndagenda mpagarara ku idirishya, negekaho ugutwi ngo numve ko inzu barimo gukerera grillage. Ariko neza amatwi neza, numva ni mitrailleuse irimo kuvugira hakurya y'iwacu, ivuga ngo. Nabona naguze ikintu, ntabwo ibyo bintu biri hano, ngwino nkwereke. Mbaye umugabo nyine, hinguye idirishya, mbona hakurya kwa rando hari hashinze imbunda ireba hejuru, kuko buriya ikikubwira aho imbunda igana, iyo barasa nijoro ubona amasasu agenda acanye umuriro ameze nk'amahembe. Buriya babaye ahantu haba amahembe, iyo amahembe agiye urayabona acanye. Ndamubwira: "Ntureba barimo bararasa hejuru?" Ngeze aho ngaho bararasaga, baca umwanya ukumva ikindi ngira ngo bum, ikibunda kinini. Ndababwira: "Ntuzi ikintu? Ni abasirikare barimo gukora imyitozo yo kurinda umujyi, nta ntambara irimo hano." Abantu bose bari bahiye ubwoba bari muri Kigali, ntimunyirarireho. Abenshi twarabyutse baratubwira, bamwe bagiye muri koridoro, abandi bagiye munsi y'ibitanda, abandi. Njyewe narabisesenguye, yenge ubwonko bwanjye busesengura, nawe narabizi. Nta ndege ziri muri iyi ntambara, aba ni abasirikare barimo kwitoza kurinda umujyi. Nsubira mu gitanda nk'umukiranutsi, mbwira Imana, sawa, ndasinzira. Mu gitondo mbyutse, ubwo ni tariki 4, tubyutse dusanga baratangaje ngo nijoro ngo Inkotanyi zaraye ziteye umujyi. Ndabo murabeshya kimwe n'abadamu, murabeshya, nta Nkotanyi zarimo hariya. Muha n'ibimenyetso bitatu. Ndamubwira nti: "Nusanga hari ibimenyetso bitatu ngiye kuguha, niba tureka tugasohoka, nusanga intumbi mu muhanda, cyangwa ugasanga hari inzu n'imwe yamenetse ibirahuri, cyangwa ukabona aho amaraso yaviriye, umenye ko haraye habaye intambara. Nta ntambara yabaye muri uyu mujyi." Ariko ntitwamenya amayeri. Burakeye bafata ibyitso, twese baduhejeje mu rugo, bafashe ibyitso. Icyo nendaga kubabwira si icyo rero, guhinduka kw'abantu. Karitsiye twari dutuyemo twe twari bashya, baraje nanjye barantwaye. Ngarutse nsanga abaturage bafunze isura, barambwira ngo: "Kugarutse ntimuzi nari ngiye borose, ntibagutwaye tureba ese muzi nari ngiye?" Ariko ubwo ndimo ndihagararaho. Mu mutima ndimo ndahinda umushyitsi. Barambwira ngo bene wanyu bose, umva, bene wacu, kandi ntibanze, ngo bene wanyu bose bagiye, ni wowe ugarutse. Ko kabaye. Noneho muri iyo minsi, uzi ko wahuraga n'umuntu muziranye ntanagusuhuza? Umuntu, umva, umuntu muziranye ntanagusuhuze. Uwa gatandatu ukurikiyeho twakoze umuganda wo guhiga inyenzi. Nkabwira madamu ni ngwino tujyane n'abandi tujye kwiyererutsa, turahiga inyenzi mu bisambu, hari izo wabonye. Ariko twagezeyo, Uzi kujya guhiga inyenzi ufatanije n'abandi, abakuzi badashaka no kumenya no kwerekana ko bakuzi? Murabona rero, ngewe nshobora no kwiyoberanya, ariko madamu wanjye we ntabwo byamukundira. Mumubona ashaje, buriya akiri mutoya aho nyine byaranagaragaraga cyane, uretse ko n'ubu ngubu ntaho yakwihisha. Abantu bakatureba gutya, ukabona abantu ko ntacyo twabatwaye. Impumuro nziza mu isi y'umwijima. Burya nushaka kumenya icyo bivuga gutura munsi y'umusaraba, uzajye mu isi y'abantu bakwishisha ntacyo wabatwaye, uzajye mu isi y'abantu bakwanga batanakuzi, nibwo uzamenya icyo bivuga guhagarara munsi y'umusaraba, ukajyana impumuro nziza isi yashinyitse amenyo. Yesu yahagaze hariya, bamushyira ku musaraba. Reka mbanze nsubire ku bantu twese twari duhagarariwe twese. Reka mbere uko bimeze. Umunyapolitike waba yicayemo hano yari ahagarariwe. Pilato niwe wari waciye urubanza, kandi abizi neza ko uyu muntu arengana. Yabigenzuye, arabigenzura, asanga uyu muntu ararengana, aranabibona ko arengana, ariko kubera inyungu z'umwanya. Uzi ikintu cyitwa inyungu z'umwanya? Inyungu z'umwanya, inyungu z'umwanya. Muzitegereze muri ubu buzima inyungu z'umwanya. Pilato ubundi yari yihagazeho, ariko bapfuye gutunga urutoki umwanya we, baramubwira ati: "Sawa, wanze kubamba uno muntu, tuzabyandikira Kayesari, tumubwire yuko hari umuntu wiyise umwami, ntiwamubamba." Bapfuye kuvuga iryo jambo, Pilato yahise ashishimura urwandiko ati: "Mumubambe, mwandike ko ari umwami w'Abayuda." Ibyo babyita political expediency, gufunga umutimanama ugahemukira umuntu kugira ngo udatakaza umwanya. Abakora ibyo ngibyo munsi y'umusaraba bari bahagarariwe, kandi birakorwa, si rimwe si kabiri. Ku myaka 66 utarabona ibyo ngibyo, waba ufite iyindi si ubamo itari yo tubamo. Birakorwa. Isi yahindutse, kandi uwo Yesu arimo arabireba, kuko yabwiye Pilato, aramubwira ati: "Ariko jyewe nta cyaha nakoze. Ibyo bandega ngo ndi umwami, ubwami bwanjye si ubwa hano." Ariko Pilato bapfuye gutunga agatoki umwanya we, bavuze ati: "Tuzabibwira Kayisari ko hari umuntu wiyise umwami, ntiwamubamba." Nubwo abizi neza ko bamubeshyeye, yahise ajya mu murongo w'abandi. Aba kabiri bari bahagarariwe ni inzego z'umutekano. Inzego z'umutekano nizo zagombaga kurengera uyu muntu. Impamvu njya mbibabwira, buriya jenoside yabaye mu gihe cya Pasika, bijya binyorohera cyane kuvuga kuri jenoside yakorewe Abatutsi, kuko birasa. Inzego z'umutekano zagombaga kurengera uyu muntu, abasirikare barabamuhaye. Uretse no kumubamba, biyongereraho n'ubugome bundi Pilato atabategetse. Barabanza baramufata. Ririya kamba ry'amahwa bamwambitse ntabwo ryari riteganijwe, kari agakoryo bongeyemo kugira ngo nabo berekane ko bashobora gushinyagura. Bamwambika ikamba ry'amahwa, bakajya bapfukama bakamuterera amasaruti, bagakubita urubingo ku ikamba ry'amahwa. Abasirikare n'inzego z'umutekano nabo bari bahari bavuye mu nshingano. Buriya muri jenoside, icyatumye ishoboka, abanyapolitike bari babifasheho icyemezo n'inzego z'umutekano ziva mu nshingano. Erega ku cyumweru gitaha tuzibuka. Buriya jenoside yatangiye turi muri Pasika. Pasika yabaye ku itariki 3, hari ku cyumweru. Indege bayirashe ku wa gatatu nijoro, hari ku itariki 6. Itariki 7, tariki 7 mu Kinyarwanda cy'iwacu niko tuvuga, jenoside yari yatangiye, iyobowe n'abanyapolitike n'inzego z'umutekano. Na hano ariko byagenze ku bw'inyungu za politiki. Ntabwo Pilato yabambye Yesu kubera ubugome. Ubundi ku bw'umutimanama, ngo yasabye n'amazi, amaze guca urubanza arakaraba, aravuga ati: "Ibi ngibi ntibimbarweho." Birabuzwa n'iki kubarwaho kandi ari we wabisinyiye? Erega njya numva n'abantu, ntabwo nshaka yuko inyigisho nyihindura politiko, ariko burya politiki ijyana n'inyigisho. N'icyatumye abantu benshi n'ibihugu byinshi byangirika nuko twibwira yuko ibibi bikorwa bitatureba. Ariko reka mbabwire, kiwe naratangaye cyane. Nigeze kujya impaka n'abazungu, twagiye muri conférence. Hari abantu b'abanyapolitike bari barekuwe ngo nta bimenyetso byabonetse. Ndababwira: "Nta bimenyetso byabonetse? Umuntu wari muri guverinoma, ubundi ibindi bimenyetso umushakaho ni ibihe? Ibimenyetso ushaka ku muntu wari muri guverinoma ni ibihe?" Ko guverinoma ni umutwe w'igihugu, nibyo cyangwa si byo? So niba umutwe wafashe icyemezo, umutwe wanjye ushobora gufata icyemezo, nkabwira ikofe ryanjye ngo ukubita akaregesa, nkakubita akaregesa ingumi, mugakora enquête, umutwe ukavuga ati: "Yeee, ntabwo ibi bintu sinabigizemo uruhare, ni ikofe ryamukubise, mubaze ikofe, mubaze n'ukuboko kwarambuye." Ariko ninde urambura ikofe, ninde urambura ukuboko? Ni umutwe. Ntushobora kuba innocent uri umuyobozi ngo uvuge ngo biriya byaha ngo sinabigizemo uruhare, ngo twebwe ngo twari abasirikare, ngo ntabwo twabigizemo uruhare, ngo twari abajandarume, dufite amabwiriza, ntabwo uruhare twabigizemo. Burya hano mu kubamba Yesu, uwambwira ngo nce urubanza, aba bose nta n'umwe. Niyo mpamvu twese, Bibiliya avuga ngo twese twakoze ibyaha. Aha munsi y'umusaraba nta muntu n'umwe wasigaye. Abanyapolitike bari bahagarariwe, inzego z'umutekano zari zihagarariwe, n'abanyamadini twambara amakanzu twari duhagarariwe, kuko Kayafa na Ana, abatambyi bakuru, abakuru b'idini. Erega no muri jenoside abakuru b'idini twarimo. Njya numva abantu biyamamatsa ngo kiliziya nta ruhare yagize. Nigeze gutongana n'umusheyi umwe, twagiye mu nama, aravuga ngo twebwe ngo isilamu. Ndavuga ni isilamu, ngo nta muntu wapfiriye mu musigiti. Ubundi se abatari abayisilamu bajyayo ni bangahe? Ndamubaza nti: "Se ijwi mwigeze muzamura mwamagana biriya, wanshakiraho riri recorded cyangwa ibaruwa mwanditse tukayibona? None se ko mufitemo n'abantu bafunze, ntabwo bari abanyu?" Twese twakoze ibyaha. Munsi y'umusaraba twese twari duhagarariwe. Buriya umusaraba wa Yesu ni igishushanyo cy'isi mu buryo bwose burambuye, kuko munsi y'umusaraba niho usobanukirwa isi. Munsi y'umusaraba twari dufite umuntu w'intungane utarigeze akora icyaha, washobora kuvuga ngo: "Nimunshakire icyaha mukinshinje." Jyewe ubishatse wabibona, unshatseho ibyaha wabibona, wabibona mu bitekerezo byanjye, wabibona mu kwirengagiza kwanjye, wabibona mu magambo yanjye, wabibona mu bikorwa byanjye. Ariko Yesu yigeze kubwira Abafarisayo ngo: "Nimunshakire icyaha nakoze mukinshinje," barakibona. No mu kujya kumubamba nta cyaha cyari kirimo. Baravuze ngo harya ngo wavuze ko uri umwana w'Imana? Ubundi si ubwo nje hano nkavuga ngo ndi umwana w'Imana, singira icyo nshaka kubikoresha, wenda banshyira mu basazi, ariko ntibabimpanira. Isi yose yari ihagarariwe n'abatambyi bari bahari, abanyamadini twari duhagarariwe munsi y'umusaraba, n'abaturage twese, kuko iriya mbaga yose, ndagira ngo buri muntu wese wicayemo hano wibone muri iriya mbaga. Kandi ushobora kuvuga ngo ya ngo ngewe yomba naravutse icyo gihe sinari kujyamo. Wari kujyamo, wari kujyamo, wari kujyamo, kuko niyo utari kujyamo ugiye. Gukora nabi wari kujyamo ugiye gushungera. Ndabeshya? Wari kujyamo ugiye gushungera. Ushobora kujya aho bakubita umujura, ntukubite, ariko ugahagarara ugashungera. Nawe wari kujyamo ukajya gushungera, kuko abo bose bari bahagaze bashungera, bareba uko yicwa. Ariko ikintu gishimishije, urwo ni uruhande rw'umwijima, isi y'abagome imbere y'Imana y'urukundo, kuko Yesu bamaze kumuzamura ku musaraba, ndagira ngo mubanze munabyumve, ntabwo bamuzamuye ku musaraba neza. Njya mbona korari yahoze iririmba ngo urubindo ntarwo yari yambaye. My dear, nta rubindo Yesu yari yambaye. Impamvu bawitaga umusaraba w'isoni, iyo Abaroma babambaga umuntu, bamwamburaga imyenda yose yose, bakakubamba wambaye ubusa busa gusa, ubusa buri wambaye ubusa. Burya impamvu bamwambika akabindo ni uko turi abizera, twanga gukorwa n'isoni, ariko ubundi yari yambaye ubusa buri. Baramuzamura yambaye ubusa kandi atapfuye. Uzi kurebesha amaso ukabona abantu bakuzi wambaye ubusa, wenda bagukubise ukava amaraso, ariko bakaguhagarika wambaye ubusa. Nigeze kwigisha igurupe y'abapfakazi b'umuryango wa Vega, mbigisha ibintu byo kubabarira. Ndangije kwigisha, umukecuru umwe, nta nubwo yari umukecuru, yari mukuru gusa, ariko tubaze no mu myaka namurushaga imyaka ngira ngo nk'ibiri, nkurikije iyo yambwiye. Arambwira ati: "Jye turi twenyine," yanshyize ku ruhande, ni "Ntuzongere kwigisha ibyo kubabarira, kuko wowe uri umugabo, hari ibyo utazi. Iyo uvuga gutakaza abantu, gutakaza ibintu, ndabyumva, ariko uzi gutakaza agaciro?" Ati: "Reka nk'ubu buhamya." Arambwira ati: "Jyewe urandeba, ndi umubyeyi, banyambitse ubusa, imyenda yose bayikuramo, bantembereza mu mudugudu w'iwacu, abantu bose banzi bandeba." Wenda abagore nimwe mu byumva, wambaye ubusa buri, bamutembereza mu mudugudu, baramugendana yambaye ubusa. Arambwira ati: "Barangije bampa abana bangana n'abanjye, birirwa bankiniraho. Izo mbabazi wazikurahe?" Ndamureba, ndamubwira: "Nurabizi madamu," ati "izo mbabazi wazikura ku musaraba, kuko uriya mwami nababwiraga nawe nuko bamugenje, bamubambye yambaye ubusa, amara amasaha 6 atarapfa yambaye ubusa, abana bamureba, abagore bamureba, abagabo bamureba, abantu bose bamureba kurinda apfa. Nusanga uriya ukamubwira, washobora kukuruhura, kuko nicyo cyamujyanye hariya." Icyo nshimira Imana ni uko byarafashe, uriya musaraba urafata. Haleluya! Byarafashe, kuko yumvise yuko uriya mwami tuvuga ntabwo yagiye hariya ku musaraba yambaye kositimu, ntabwo yagiye hariya ku musaraba nibura yambaye ikabutura nk'izo tujyana muri pisine, yagiye bamwambitse ubusa buri mu bantu azi, kandi yari umuntu wubashywe. Ibyo ni byo bita gucishwa bugufi kugeza mu mukungugu. Imana y'urukundo hagati y'isi y'abagome. Ariko bamaze kumuzamura, noneho ahagaze ahantu bose abitegeye, yambaye ikamba ry'amahwa mu mutwe, ibiganza biteyemo imisumari, umubiri wose bawukubise urimo uravirirana, ibirenge birimo imisumari, ntashobora no guhumeka neza. Arabitegereza, arabareba. Njya mbibabwira hano kenshi, iyaba ari jyewe Rutayisire mwene Karasira babambye kuri uriya musaraba, amagambo mba naravuze atandukanye n'ayasohotse mu kanwa ka Yesu. Arabitegereza izo ndashima, arabitegereza abantu bari barwaye abakiza indwara. Arabitegereza abantu bari bapfushije, abazurira abana. Arabitegereza abantu bari bahumye, abahumura amaso. Amaso barayamukanurira, imbaraga bazikoresha bamubamba. Arangira avuga ngo: "Data, ubabarire ko batazi ibyo bakora." Iyo ni Imana y'urukundo hagati y'isi y'abagome. Rero iriya mpumuro nziza batubwira tugomba kujyana ni iyo ngiyo. Arakubwira ngo itegereze Yesu ku musaraba, nurangiza use nawe. Wenda wicaye mo hano, ariko ndagukunda cyane. Aho uherukira hano rwose waduhaye ubuhamya, nabwo ntanete ntazahora ari Aneti. Niyo yanyoye amarura araza akabitubwira, niyo abakozi bamumeneye itasi akarakara ntatinya kubivuga. Urumva niba urakara bamennye itase, buriya byagenda bite bakumanitse hariya? Buriya urugero Yesu yaduhaye rurakomeye. Kubona umuntu, umwigisha wacu, umwami wacu, bamutwara ku karubanda, umuntu wari uzwi n'abantu bose, bakamwambika ubusa, bakamutegesha amaboko, yarangiza akabareba ngo: "Ibyo mwakora byose ntimuri bumpindure, ndaguma muri identité yanjye, ndi Imana y'urukundo, nzaba Imana y'urukundo haramutse imvura, nzaba Imana y'urukundo haramutse umurindi, nzaba Imana y'urukundo haramutse izuba, nzaba Imana y'urukundo murimo kumpimbaza, nzaba Imana y'urukundo mwanyanze, nzaba Imana y'urukundo mwamanitse." Aravuga ngo: "Data, ubabarire ko batazi ibyo bakora." Haleluya! Iyi mpumuro nziza ya Kirisito ni uko nguko iza, ni uko nguko iza. Kuko twebwe iyo umuntu agututse urabirwara. Mu gitondo umuntu yabyutse anshiraho amateka menshi, naje nanjye murwaye ngo Imana izagucira urubanza. Maze reka buriya natwe tugira n'ibyago, ngo Imana izagucira urubanza ngo ku munsi w'amateka. Nanjye musubiza nk'uko yanyandikiye, ndamubwira ni ku munsi w'amateka umugisha mfite ni uko izancira urubanza inzi. Umuntu agusaba amafaranga utayamuha akaguciraho iteka, kandi wamusobanurira ukamubwira uti: "Ariko ntayo mfite." Ngo: "Ariko ngo wari wambwiye ngo uzayamuha," ukagira ngo n'umwenda wamugiyemo. Kandi igihe wibikoze gutyo uba wihemukiye. Ntabwo nsa na Yesu. Iyo ubigenjeje gutyo ndabwira nti: "Sawa, ikomereze, ndagusobanuriye nkubwira impamvu ubu bidashoboka." Ngo no mu kwa 12 ntibyashobokaga. Nkabona se mu kwa 12 icyatumye bidashoboka nicyo n'uno munsi? Wese buri mu kwezi kw'abanyeshuri, mfite abanyeshuri ndihirira. Mu kwezi kwa kane abanyeshuri bagiye gufungura, same story, ngo noneho bigira urubanza rurerure. Nahoze mbitekereza nicaye hariya, ndavuga ko buriya yaba ari Yesu yari kubigenza ati? Kuko twebwe iyo umuntu akubwiye nabi, ikikuzamo cya mbere, niyo umushubije neza umwicaho. Iyo umuntu arakubwira ngo ku munsi w'amateka nzakubonaho gucira urubanza, ntumugisha mfite nuko atari wowe uzaruca. Finished. Kandi Imana nijya guca urubanza ntizakenera abashinjacyaha n'abavoka, izabikora yonyine. Ariko iyi si murimo, iyi si iragoye. Ariko iyo batubwira ngo kujyana impumuro nziza, ni muri iyo si igoye tugomba kujya. Muri iyo si igoye niyo tugomba gukoreramo, mu isi y'abatakumva, mu isi y'abasobanurira bakanga kubyemera, mu isi y'abambuzi bakubuza ntibazakwishyure, mu isi y'abanyabinyoma n'abesikoro, mu isi y'abagome. Iyo si niyo tugomba kujyanamo impumuro nziza. Kandi Yesu yatweretse uko bikorwa hariya ku musaraba. Haleluya! Hariya ku musaraba niho byose bisobanukira, ukitegereza Yesu. Kandi biriya tubwira ngo iyo tumwitegereje cyane, nutumbira Yesu bose bazamenya, bose bazamenya kubana, bareka ubugome, reka ubugome, bitabe Yesu. Buriya. Kugenda duhindurwa tugasa na Yesu. Niyo abantu batahinduka, njyewe nshobora kukubwira neza. Kenshi igihe nkunda no kwisobanura. Hari umuntu umwe wambwira: "Kuki wisobanura?" Ndamubwira: "Ntoya, burya iyo uhakaniye umuntu ikintu ukamusobanurira, uba uzi neza ko ibyo wamubwiye ari ukuri." Mfite uburenganzira bwo kutisobanura, ariko mfite n'ubwo kwisobanura ugasa na Yesu. Hanyuma wamara kwisobanura, umuntu akanga kubyemera, ukavuga uti: "Sawa, ikintu ko nagusobanuriye, niba utabyemeye ni akazi kawe." Akagutuka, ukamwihorera. Mfashe telefone nkabasomera ibyo uwo muntu yanyandikiye, message ndende zuzuyemo, ukicara ukavuga: "Mva Mwami Yesu, uyu muntu nari ngiye kumusubiza, ariko reka nceceke." Nawe yamaze gusenga araceceka. Burya numara gusenga ujye uceceka, numara gusobanurira umuntu ujye uceceka. Uretse ko burya iyo ucecetse hari igihe uwo nguwo bimutera umujinya urenzeho. Kera njya mbibabwira, kera aho nakoraga nari mfite umubikira twakoranaga, yajyaga arakara bikamucika. Noneho umunsi umwe ararakara rwose, aza fuminga pe, umwotsi utumuka mu mazuru. Araza arahagarara arambwira, nari préfet des études, nari mwungirije, nifata gutya nka padiri, aravuga, imvura iranyagira pe, kandi imbere y'abanyeshuri imvura iranyagira. Yarangije namwe masere: "Reka tujye gukora ibyo tugomba gukora, nibyo wambwiye nabyumvise." Ngo: "Ariko ngo nimutekereze vraiment, ngo umuntu arahagarara ngo ukamubwira." Nawe: "Reka tuve mu bana." Tugeze hirya nawe nze: "Uriyo musubiza, urabona ibyo twari kuba dukoze? Wowe uri umuyobozi, ndakungirije, dutonganira imbere y'abana?" Burya umuntu navuga ukamubwira ukabona akomeje, wowe ujya uceceka, kuko Yesu yamaze gusenga araceceka, yambara agapfukamunwa. Iyaba ari jyewe bamanitse we, mba narabavumye, nkabwira Imana: "Ubarebe ibi uzabibiture." Ariko ndiho nyuma y'uko yagiye ku musaraba, nkamubona abambye ku musaraba. Ubu nanjye umbambye nzi uko nabigenza. Muri jenoside, ku itariki ya 7, Interahamwe zahagaze imbere y'iwanjye zitangira gukora debate. Batari ko aha hantu rero, tereka tubanze duteremo grenade basohoke. Abandi batari ko mureke tumene iki cyugi twinjire. Icyanjemo cya mbere, haje kamere. Burya kamere niyo ibanza gusohoka, iyo utayifashe irya abantu. Muzarebe iteka ryose iyo bagutunze urutoki, ikiza bwa mbere ntabwo ari umwuka, ni kamere. Kamere birasohotse iti: "Ca mu gikoni ufate umuhoro, ukore calcul, unyuremo hari utememo nka batatu bakwica, ariko nawe wagaragaje ko uri umugabo." Igihe ntarashyira mu bikorwa ibyo natekerezaga, numva ijwi riturutse mu ijuru ngo: "He," ngo: "Nuko rero genda ufate umuhoro utememo batatu, nurangiza upfe, uraza imbere yanjye ufite amaraso ku ntoki, umbwire ko uvuye he." Gutyo ndicara mbwira Imana: "Va rero Mana, ibi bintu waduhaye birakomeye, ariko wampereho umugisha, unyemerere aho gupfa nk'umugabo mpfe nka Yesu. Nibaza ndabasabira umugisha, ndabasaba, ndasohoka mbasanganire nshyize amaboko hejuru ngo babone ko nta ntwaro mfite, babwire nti: 'Murashaka iki?' Obvious icyo bari kubashaka neza. None nimumpe umwanya mbanze mbasabire umugisha, nimurangiza mu nyice." Ariko siko byagenze. Iyo biba byaragenze bityo simba ndi hano. Ngo namaze gusenga gusa, ngumye hamwe, numva imbunda iravuze. Harakabaho bariya abana b'Inkotanyi, Imana izabaho umugisha. Abana babiri bashinze imbunda, ya bande yose irisesa, ariko bamwe amasasu yarabafashe. Ubu ejo bundi nitugera mu cyumweru cyabyo, uzumva bamwe bavuga ngo: "Ariko natwe twapfushije abantu." Hari abapfuye. None se ubwo wapfuye uwo munsi, uwo isasu ryafashe ntiryamufashe? Ariko wagombye kwibaza ngo: "Ariko yapfuye, yapfiriye hehe?" Nk'ubwo wapfuye uwo munsi. Reka mbabwire ikintu kimwe, ibyo sinjya ntinya no kubivuga. Uwapfuye uwo munsi, umwana we yaravuze ngo Inkotanyi zishe papa, nanjye ndavuga ngo zankijije umwicanyi. Twembi turabireba mu buryo butandukanye. Bagombaga gukora umurimo wabo, n'abandi bari bafite ibyabo bari barimo. Icyo nendaga kubabwira si icyo ngicyo, nabibwiriraga kamere. Babaragiye, nsigara nicaye, ndavuga: "Numva rero Mana, iri somo ndaryizi, ndaryize kandi ndarifashe. Ninzahagarara imbere y'umusaraba uwo ari wo wose, nzajya mbanza ntumbire Yesu. Nindangiza mvuge ngo ari Yesu uri hano yabikora ate? Nindangiza nitware nkawe." Nimushaka kuzana impumuro nziza mu isi y'umunuko, nushaka kuzana impumuro nziza mu isi y'umujinya, nushaka kuzana impumuro nziza mu isi y'abagome, nushaka kuzana impumuro nziza mu isi y'abambuzi, nushaka kuzana impumuro nziza mu isi y'abagambanyi, ujye utumbira ku musaraba, uzakurayo imbaraga. Kuko uriya wagiye ku musaraba, Bibiliya iratubwira ngo ibyo afite muri we, nkunda ukuntu Yohana yabyanditse, ngo ibyo afite muri we nibyo yaduhayeho. Uriya mutima wari muri Kirisito Yesu niwe aduhaho, tukajyana impumuro nziza tuyikuye ku musaraba. Haleluya! Ngewe nahigiye byinshi. Reka wenda mbaho ubwo buhamya, kuko mu cyumweru cyo kwibuka nabwo wenda simbizi, njye nzaba ndi no mu rugendo, wenda sinzaboneka hano mu bazigisha. Ariko reka mbabwire, ririya sengesho rya Yesu ku musaraba niryo ryahinduye ubuzima bwanjye: "Data, ubababarire kuko batazi ibyo bakora." Njyewe nakuranye umujinya uvanze n'urwango. Mfite imyaka 5 bishe data, mfite 15 batwirukanye mu ishuri, mfite 25 ubwo bari banyirukanye mu kazi, nkizwa nyuma yaho. Ariko umunsi umwe ndimo gusoma iyi nkuru, ndawe numva Yesu, ntabwo bishoboka, ntabwo umuntu yakubamba ngo umusabire umugisha. Nsubiyeyo nkasanga koko yarabikoze. Umwuka aranshinja, arambwira ngo: "Erega turiya dupfunyika twose wanze kurekura. Niba ugiye gukurikira Yesu ugasa nawe, ugomba kubanza ukaduhambura, ukatumuha." Hanyuma nanjye ndarisenga, abo bose ndabatondeka, ndabababarira, ndaruhuka. Ni inkuru ndende, ubwo nayihinnye kuko si byo ndimo kwigishaho uyu munsi, wenda tuzabigarukaho ikindi gihe. Niba dushaka gusa na Yesu, niba dushaka kujyana impumuro nziza ya Kirisito, ndabizi neza, urabizi ikibazo tujya tugira iyo nigishije nkakora kuri ibyo bikomere by'Abanyarwanda, abantu benshi ntibafashwa kuko barabibitse, barabikunda, birabaryohera, sinzi ikintu abantu babikundamo. Ariko nk'ubu ngubu iyo wigishije gutya, nuko ntazajya kuri YouTube kureba, sinjya nkunda kureba ama commentaires. Abantu barandika: "Eee, uriya mupasitori ni umuntu ubeshya, ni umunyapolitike wiyoberanije, uriya nta mupasitori umurimo, ni umuntu waho w'umunyamanyanga, uriya nta mupasitori umurimo, ni umuntu w'umunyanzangano." Narazihoranye we. Nimushaka, hari n'umuntu ugeze kubimbaza ngo: "Ariko kuki uhora usubira mu buhamya bumwe?" Ndababwira: "Ni uko nzi ko ibyo nakize bamwe muri mwe mukibirwaye. Mubanze mukire nama. Nimukire, umwuka azambwira ngo ubuhamya ntuzongere kubutanga, barakize." Barakize se mushaka iki? Ha, kiriya kigirwamana ko gikomera, Arutemu y'Abanyefeso irakomeye. Reka twikomereze impumuro nziza iva ku musaraba. Reka twumve uko byagenze. Urumva aba bantu bose nimusoma murabibona ko bose bari bateranye hamwe, bahuje indirimbo, ni abambwe, abandi bahuje indirimbo barimo kumukoba. Ariko arangije, umva icyavuyemo. Baratubwira ngo ikiriya mpumuro nziza ikora yo ku musaraba, umwe mu mamandi, umwe muri bya bavuga ngo ni ibisambo, umwe muri bya bisambo byari bibambanywe nawe, ngo we yari mu murongo wa ba bandi barimo kumutuka. Ariko nduramubwira ati: "Shati we rero, wowe ntabwo ufite amaso areba. Uyu muntu turi mu rubanza rumwe, nyamara we nta cyaha yakoze. Twebwe twabambiwe ibyo twakoze, shefu wacu Baraba." Ariko ningera mu ijuru nzajya gushaka aho Baraba atuye. Ninsanga Baraba atari mu ijuru kabisa nzumirwa. Uzi kumva mu gitondo barabyutse bati: "Baraba!" Kandi Baraba bari bararangiye kumucira urubanza, yari ategereje umunsi wo kubambwa gusa, we n'ariya mabandi ye. Mu gitondo yumva barahamagaye. Umuntu wese uzi uko muri gereza bikora, bavuga cyane. Izacu zo muri kino gihe, kuko biri développé, bazanyemo ama haut-parleur. Uwitwa Baraba baramushaka kuri direction, uwitwa Baraba kuri direction baramushaka. Abwira abandi ati: "Rero bye bye nyine, urumva urubanza rwanjye rwararangiye, ubu munsi wanjye wo kubambwa, ndasohotse." Agezeyo baramubwira ati: "Fata bagages zawe witahire, abaturage basabye yuko urekurwa." Baraba jyewe ntibarekuye nibura ba bandi nayoboraga, barekuye shefu. Ariko nicyo Yesu yakoze ku musaraba. Buriya umusaruro wa mbere w'umusaraba ni Baraba. Buriya niwe musogongero wa mbere w'umusaraba, kubera ko Baraba, shefu w'amabandi. Njya niyimagina Baraba asohotse, agahagarara imbere ya gereza, akavuga ati: "Nimubwize ukuri, byagenze bite ngo jyewe shefu w'amabandi aba ari igihe ufungurwa?" Baramubwira ati: "Rero hariya hari umugabo witwa Yesu, Pilato yabahitishijemo ngo bakurekure cyangwa." Aravuga ati: "Uriya bagiye kubamba? Iyo mba ndi Baraba nari gukurikira, nibura nkabanza nkababwira nti: 'Wakoze kujya ku musaraba ku bwanjye.'" Kuko uriya musaraba Yesu yatwaye wari uwa Baraba, wari uwawe nanjye. Barumuna ba Baraba bahitamo nabi. Umusaruro wa mbere w'umusaraba wabaye Baraba. Ariko ndibaza niba Baraba ningera mu ijuru, nanjye nzabwira Imana nti: "Bwira marayika avuge cyane, umpamagarire Baraba, ndebe aho aherereye." Kandi wasanga atarakijijwe, wasanga atarihannye n'ibyo Yesu yamukoreye byose, akikorera umusaraba mu mwanya we. Ariko mwebwe se ko mubyanga, barumuna ba Baraba? Erega buriya twese turi barumuna be. Baraba niwe musaruro wa mbere. Umusaruro wa kabiri, uzi ko Yesu yatwaye imisaruro ibiri mu bisambo? Umusaruro wa kabiri, igisambo kimwe kiravuga ati: "Ahubwo jyewe nugera mu bwami bwawe uzanyibuke." Abishyize muri future. Yesu aramubwira ngo: "Ntabwo biri kera, iri joro turabana muri paradizo. You will be dead and I will be dead, kandi isengesho ryawe ndaryakiriye. Iri joro ndagutwara nk'umunyago, turabana muri paradizo." Haleluya! Impumuro yo ku musaraba. Kuko igisambo cyararebye kiravuga ati: "Yamaye, umuntu baramubamba agasabira abantu umugisha." Ati: "Uyu nguyu ndashaka kuba umwe muri kumera nkawe." Wenda buriya nacyo gishobora kuba cyaranavuze kiti: "Ibyaha byanjye bimbabarire, ubujura bwanjye mbubabarirwe, hanyuma nanjye se nawe." Ndashaka gusa nawe Yesu Mucunguzi, ntawigeze kukumva uvuga urakaye. Ndashaka gusa nawe wasengaga kenshi, wihereranye na so kuri wa musozi. Kuri uriya musaraba, impumuro nziza y'umuntu w'umukiranutsi wabambwe ariko agakomeza akaba we. Ikibazo twe tugira gituma isi isharira, ikibazo tugira gituma isi inuka, ni uko twebwe iyo badukandagiye dusa n'isi dukandagiye. Iyo badukandagiye twishushanya n'isi yadukandagiye. Bakubwira nabi ugasubiza nabi, bakureba nabi nawe ukareba nabi, bahekenya amenyo ukayahekenya kabiri. Ariko Yesu baramubambye basabira umugisha. Impumuro nziza iva ku musaraba. Reka twumve n'abandi. Igisambo kimwe gikurikiyeho. Hanyuma nyuma yaho, nkunda kiriya buriya buhamya bw'uriya musirikare 47, ngo: "Ni uko umutware w'abasirikare abonye ibibaye ahimbaza Imana ati: 'Ni ukuri uyu muntu yari umukiranutsi.'" Uyu musirikare, bamwe njya numva bavuga ngo yarahumye ijisho, ngo ateye ngo icumu, ngo amazi avanze n'amaraso ngo biguye mu jisho rye ryahumye, ngo arahumuka. Izo ni za anecdote. Icyahinduye uyu musirikare, ntabwo bwari ubwa mbere abona umuntu ubambwe. Icyahinduye umusirikare ntabwo bwari ubwa mbere abona umuntu upfa ku musaraba. Icyahinduye umusirikare ni ukubona umuntu abamba akamusabira umugisha, ni ukubona umuntu ushinyagurirwa ntahekenye amenyo, ni ukubona umuntu ushinyagurirwa ntakambye agahanga, ntatukane, ntanasakuze, kuko kenshi twebwe twageze mu bibazo turasakuza. Ariko hari ahantu muri Yeremiya bavuze ngo nk'umwana w'intama bajyanye mu ibagiro, uko intama icecekera imbere y'abayikemura ubwoya n'abayibaga, ngo niko atazamuye ijwi. Uzi ko burya iyo ugiye aho babaga inyamaswa, iyo babaze ihene, kubita icyuma ihene igasakuza, intama ivuga ngo ntabwo intama ijya isakuza iyo bayibaga. Burya ni inyamaswa, niyo mpamvu bavuze ngo ni umwana w'intama. N'umusirikare wamubambye yahinduwe n'iyo mico ye. Amen. Buriya isi izahindurwa, ingo zacu zizahindurwa, aho dukora hazahindurwa, ni uko duhindura uko twitwara. Ariko twebwe iyo umuntu agutunze agatoki uza ugakurikiye, iyo avuze nabi umusubiza nk'uko yavuze, kuko isi idushushanya mu ishusho yayo. Ariko iyo utumbiriye umusaraba, isi gushushanya na Yesu. Uko abantu barushaho kuba babi, wowe ukarushaho kuba mwiza. Uko barushaho kongera ubukana, wowe ukabugabanya, ukavuga ngo ntabwo nzasa namwe, nzasa na Yesu. Kuko buriya Yesu ni wa mukristo, ni ishusho ya mukristo udahindurwa n'ibihe. Umukristo utagira ate? Udahindurwa n'ibihe. Umukristo udahemuka iyo inzara yabaye nyinshi. Ariko we dore inzara, twabaye mu nkambi. Umva, nushaka gukora ikizamini cy'ubukristo uzabe mu nkambi. Twabaye mu nkambi ibyumba, noneho turagaragara pe. Uzi yuko utuntu tw'amanjwe nk'isabune, utuntu tw'amanjwe nk'umunyu, utuntu tw'amanjwe nka Colgate duhinduka commodity ikomeye cyane. Umugabo akarya abana n'umugore. Umva, sinjya mbabwira hano, umugabo yaragiye, sinzi ahantu yakuye akunyu. Uzi kwa kundi bazinga agapapuro mu Kinyarwanda, bakakazinga gutya bakagushyiriramo umunyu, arakazana mu ikoti. Murabizi twaryaga impungure na twa tuntu bita lentilles. Lentilles zidafite umunyu ntabwo zimirika. Noneho umugabo araza abwira umugore n'abana, aravuga ati: "Rero muranzi, tukiri mu buzima busanzwe ibiryo bitarimo umunyu ntibirenga umuhogo. None aka kunyu nimubona minjiriyemo ntibizabababaze." Araminjiriye, asubiza mu mufuka. Ukagira ngo umugore we cyangwa abana we. Iyi si yameze amenyo, arabayatyaza akamera nk'ay'ingona. Abagabo bakarya abana n'abagore. Ariko singiye gusubira muri izo nkuru, murazizi ababaye muri ibyo bintu. Burya ubukene buragatsindwa. Ariko Yesu atwigisha yuko iyo amagara aterewe hejuru, muzitegere Yesu ku musaraba, yikuyemo ikintu cyitwa selfishness, kwirebaho. Areba abo bantu bamubambye, aravuga ati: "Data, ubababarire." Areba nyina, ngo yarahagaze aho hafi y'umusaraba, aravuga ati: "Mbere yuko mpfa ngomba no kwita ku kibazo cy'uyu mubyeyi. Barumuna banjye baracyari batoya, ngomba kumusigira umuntu mukuru uzamureberera." Abwira Yohana ngo: "Yohana, uyu mubyeyi uzamureberere, ni nyoko wanyu." Yohana ngo aramwakira, amujyana iwe. Rero bikubwira ngo Yesu ku musaraba hari ikintu atwigisha. Iyo ubuzima bwakomeye, impumuro nziza, biriya bita ngo impumuro nziza, ubundi ku bwa kamere yacu turikunda, ubundi ku bwa kamere yacu twirebaho, ubundi ku bwa kamere yacu twihagararaho. Ariko Yesu akatubwira ngo: "Ku musaraba ndashaka kubereka ubuzima nibukana bukaba bubi, ntukitekerezeho, ujye utekereza Imana, utekereze n'abandi. Nugera mu bukene ujye uzirikana n'abandi. Nugera mu bibazo." Mujya mubona ukuntu abantu bari so selfish buri munsi. Mwari mwabona nk'iyo dutwaye imodoka mu muhanda? Ubwo mba mbibigisha ngo mwe kujya mubikora. Iyo dutwaye imodoka mu muhanda, murabizi imihanda yacu ni mito, hagasigaramo nk'akabrèche gatoya, niho zose zari zirimo kugenda zigenda urusorongo zicamo, ukabona umuntu araje n'amashagaga menshi n'amaconfidence menshi, na ka kandi gatoya twari dufite akagafunga, arimo gutangurana. Selfishness, human stupidity, ubuswa bw'abantu. Muzitegereze muzabibona. Umuntu ayobora abantu, agafata umushahara we akawukuba gatatu, ngo ariko murumva ngo abayobozi ngo bagomba guhembwa neza. Nyamara burya abayobozi, Yesu, bagomba guhembwa neza, ariko imirimo ikorwa n'abayoborwa. Siko bimeze se? Wagombye gutekereza ukavuga ngo iyi business yanjye ntishobora kubaho ntafite iriya manpower. Reka mpere ku cyo dusangiye twese. Ninde ujya wibwiriza akazamura umushahara w'umukozi wo mu rugo, umuboyi wawe cyangwa umuboyezi? Ariko burya turabaswa bitabaho. Umuboyi usigira urugo rwawe, agateka ibiryo ukaza kubirya, umuboyesi ugusigaranira abana, ntabwo uribwiriza na rimwe ngo umubwire: "Turabizi, kubera akazi keza ujya ukora ndakongeje." Atabigusabye, "Ndakongeje, nakongereyeho 5." Ngo niba tugeze nko muri Noheli na Bonani, umushyirireho nk'10,000, umubwire uti: "Rwose aya ngaya ndayaguhaye, ni umunsi mukuru." Tujya tubitekereza se? Buriya rero ni ikintu twagombye gushyiramo, kuko Yesu yagiye ku musaraba, aho kwirebaho, nubwo byari bimukomereye, yiha abandi. Impumuro nziza turimo kuvuga ni ukwiza iza iyo twabaye twavuye muri center y'ubuzima bwacu, tugahagarikamo Yesu, noneho kubera ibimutembamo bikadutemberamo, tugakurikizaho abandi. Kandi burya iyo bidutemberamo natwe ntidusigara ubusa. Mwambwiye ngo amen. Ariko hanyuma ndangiza, impumuro nziza iva ku musaraba, aho ituruka ni ahangaha. Umurongo wa 46 baratubwira ngo Yesu avuga ijwi rirenga ati: "Data, mu maboko yawe niho nshyize ubugingo bwanjye." Amaze kuvuga atyo, umwuka urahera. Buriya ikizadushoboza mu bintu byose ni ukubona ibibazo biciye mu Mana. Muranyumva neza? Iyo urebye ikibazo, niyo cyaba ari kinini cyane, ukakirebera mu ndorerwamo z'Imana, gihita kiba gito, kuko niyo wapfa ukavuga ngo: "Okay, ndapfira mu biganza by'Uwiteka." Yesu yarebye bariya bantu arabababarira, kuko yari azi yuko n'ubundi iherezo rya byose bifitwe n'Imana ye. Aravuga ngo: "Data, ubu mu biganza byawe niho nshyize ubugingo bwanjye." Ariko ntabwo tugomba kurindira ko tugiye gupfa ngo tuvuge biriya, ahubwo nubyuka mu gitondo ujye ubwira Imana ngo: "Mana, ubuzima bwanjye mushyize mu biganza byawe." Nujya kuryama usiga ubuyiragije, wibwire utumva: "Rero ubu ngiye kuryama, ngiye gusinzira, wowe usigara uri maso. Ubuzima bwanjye, urugo rwanjye n'abanjye n'ibyanjye mbishyize mu biganza byawe, ube maso, udutwikirize igicu cyawe." Hariya ya mpumuro nziza niho izakomoka, kuko ubuzima buri mu biganza by'Imana buhumura nk'uwabikozeho. Mwari mwabibona? Buriya rero abagore muri abantu beza, abagore muri abantu beza pe. Hari igihe ndamutse umudamu, mwahoze mubona harya wa mudamu ni Peace washakaga kumuhobera, ukahobera nk'umudamu nka Peace, ariko yikubise parufe umubiri wose. Usinzi ukuntu mwe mubigenza, muratera mugatera no ku myenda. Noneho ukaramutsa umuntu, wagenda ukajya wumva uhumura. Ese kuko ntigeze iyi parufe, ko ntigeze nyitera? Ukaza kwibuka ko hari umudamu wigeze guhobera yari yayiteye, itera na bene ahangaha, aguhobeye nawe kujyaho iyo mpumuro. Burya rero iyo ufashe ubuzima bwawe ukabushyira mu biganza bya Yesu, ugenda abantu bavuga ngo: "Ariko ko twumva uhumura ukuntu?" Uti: "Buriya ni Yesu nahobeye." Haleluya. Rero iyo uhora muri environment ya Yesu, ukamuhora hafi, ukamureba, abantu baratangira bakajya bumva uhumura Yesu, bakavuga ngo: "Ariko se ko tubona uyu muntu atandukanye?" Nuko nicarana na Yesu ugasa nawe. Imana ibaha umugisha. Iriya impamvu, iriya mpumuro iba nyinshi cyane ivuye ku musaraba. Burya indabyo ntabwo zihumura iyo utazikanze, ariko iyo ufashe nk'ururabyo rwa roze ukaruhonyora, impumuro yarwo ihita izamuka. Icunga ntabwo rihumura kugeza uritonoye. Ya mazi yarya kujya ku ntoki rikirirwa rihumuraho. Iyo ubuzima budukamuye nibwo duhumura neza. Haleluya! Rero nagira ngo nkubaze wowe wicaye hano: iyo ubuzima bugukamuye uhumura uti? Nigeze kwigisha inyigisho yabaye très very popular ngo "Uhumura ute iyo isi gukaranze?" Nabonye abantu benshi, hari n'abibeshya bakayinyoherereza ntibibuke ko ari jyewe wayigishije. Uhumura ute iyo isi gukaranze? Kuko iyo ufashe ubwoya ukabuta mu ziko buranuka, ariko iyo ufashe inyama irimo ikinure ukayinaga ku ziko, impumuro nziza irazamuka. Uhumura ute iyo isi gukaranze? Uhumura ute iyo isi guteye imisumari? Uhumura ute iyo isi guteye amagambo? Uhumura ute iyo isi gushinyikiye amenyo? Jya usa na Yesu. Dusenga Imana. Ariko niba wicayemo hano ukaba wumvise Umwuka w'Imana arimo kukubwira ngo mva rero, uyu ni umunsi wawe wo kugura amavuta mashya ukajya uhumura nka Yesu, kuko hano dufitemo abantu bagira akarimi gatebuka kuvuga nabi. Abakozi bawe bakuzi batyo, umugabo wawe akuza atyo, cyangwa umugore wawe, kuko natwe abagabo ntiturishyashya, cyangwa aba collègues mukorana akazi, waba uri patron ho bigashinga umugani. Ariko uyu munsi tuvuge ngo tugiye guhindura amavuta, sibyo? Tugiye guhindura amavuta. Imana idukorere vidange, iduha amavuta mashya, amavuta mashya, a new anointing ivuye ku musaraba. Uriya mutima wa Yesu aba ariwo dutahana. Niba wumvise Imana ivugana nawe, zamura ikiganza dusenga Imana, ubwira Imana ngo: "Mana Mukiza, numvise ijwi ryawe ry'imbabazi rimpamagara ngo nozwe n'amaraso yawe. Nditabye, tabye Yesu, ndaje Mukiza, amaraso wavuye anyoza ntunga." Reka dusabe Umwami Yesu rwose. Niba wajyaga ugendana, erega hari ibintu twiyemeraho cyane ngo jyewe ntuzanshakire muri bene aba bantu b'imvuga rimwe, ngo ntuzanshakire muri bene aba bantu ngo bakandagirwa ku bitugu, ngo jyewe ndi kagoma si ndi inuma. Reka ufite umunwa nk'uwa kagoma asabe Yesu uyu munsi awugegene. Ufite inzara nk'iz'igisiga, uyu munsi Imana izice, uba umunyamahoro kuko wabonye Yesu abambye ku musaraba. Zamura ikiganza cyawe dusenga Imana niba wumvise Umwuka avugana nawe ko uyu ari wo munsi wo guhindurirwa amavuta. Turagushimye, Mwami wacu Yesu Kirisito, kuko isoko ikomoka ku musaraba niyo yatwegejejeho ibyaha. Ariko si aho byagarukiye gusa, niduha kamere nk'iyawe. Iyo tukubonye ubambye ku musaraba, abantu wagiriye neza bakwituye inabi, abo watuburiye imigati bakoresheje imbaraga bakubamba, abo wavuriye abana aribo bagukanuriye amaso, abo wahumuye amaso aribo bayagutunuriye, warangiza ukabareba ukabitegereza ukavuga ngo: "Mana, aba bantu ubababarire ko batazi ibyo bakora." Natwe tubabarire kuko tutazi ibyo dukora, kuko kenshi ibyo dukora biduhindura mu isura ya Satani aho kuba mu isura yawe. Ariko urebe ibiganza bizamutse imbere yawe. Turashaka gusa nawe, Mwami Yesu. Turashaka kugenda nkawe, Mwami Yesu. Turashaka kuvuga nkawe, Mwami Yesu. Turasenga ngo ibintu by'ubukarikari no kwihagararaho no kwikunda no kwirebaho ubikure mu mitima yacu, utwambike uriya mutima wari ufite ubwo wari uri ku musaraba, wambaye ubusa, umubiri wose urimo kuvirirana. Aho kugira ngo wirebeho, aho kugira ngo wiganyire, aho kugira ngo utake, ahubwo ugatumbira Imana, ukayegurira ubuzima bwawe, ariko warangiza ukita ku mubyeyi wawe, warangiza ukita ku gisambo mwari mubambanywe, warangiza ugasabira umugisha bakubambye. Duha uwo mutima, Mwami Yesu. Urebe aba bantu bose bakuzamuriye ibiganza, ubahindurire umutima, ubahindurire imitekerereze, ubahindurire imyumvire, ubahindurire imivugire, ubahindurire imikorere, ubahindurire imigendere. Duse nawe twese, duheshe izina ryawe icyubahiro, tujyana impumuro nziza aho tugenda hose. Uhabwe icyubahiro, Mwami Yesu, natwe ukomeze uduhe umugisha, ngo ni mu izina ryawe ryera tubisabye.